Navuze ngo ni agakingirizo wambara iyo ugiye kuryamana n'umuntu. Kugira ngo nikoreho ibyo kuba umugore mbyibagirwe. Uri intama, ariko ugwegetse ibihunyira. Iyo myenda nsanze wayimesha yumva, urumva? Wumva, turi kumwe nk'amatwi n'amabingo. Ngende kubona ntazi none uyu munsi. Wabaye iki nyine? Kumva nta mudu mfite umunsi wose, umutwe uri kundya, niba nabuze ikintu mbizi. Urashaka kubwirirwa? Mukecuru, dore turahageze, ni ahangaha, ni kuri iki gipangu. Komanga uvuga uwo ushaka. Rero ugiye ko ngende ku kazi. Nose bivuga ko tutinjira? Njye ntabwo twinjirana. Icyo washakaga ni ukugera kwa Mini, ndahakugejeje. Ngiye ko ngende. Ibi ni ibiki? Muramwirira. Kumiro ni umusuzi w'ejo bundi aha. Miswara. Mba ntameze neza. Guteze? Nanjye simbizi. Urarya? Niba mbura iki, ntabwo nanjye mbizi. Mfite ibibazo, ariko nta muntu umvisha ukomangara. Ntawe uri kumva? Sha, ndi kumwumva. Bitewe mukobwa urimo urarira? Sha, uwo ngo ni Saverina rwose. Saverina ninde? Ntiyangirwa mama, niba ari mama, niba yarantoraguye, nanjye ntabwo mbizi. Shamufite n'akazi. None urashaka iki se ko aje hano? Irahazi? Ntabwo mbizi. None aje kureba iki? Ubwo se washaka? Ntabwo mwitayo, yaje nshaka cyabyihorera. Ok, reka njye kumukurebera, kuko hari nyoko, ndabizi ubu ngubu ni amahane mwahoraga muri hasi hejuru. Ngenda ninaniriwe kandi iryamire. Nese wabaye iki? Umukobwa wabura n'iki? Kureba hano, ndicara aha ngaha, nabuze ahantu ndi. Navuye mu rugo, iwacu ni mu cyaro nyine, nari naje mu mujyi gushaka akazi. Sha, ihangane. None se kuki wavuye iwanyu? Sha, numvaga mu rugo nyine ndambiwe, ndangije niyizira inaha. Sha, witwa ndetse? Anyita Sasha. Sha, nanjye nitwa Josiane. Ndumva duhuje ibibazo. None se usanzwe inaha? Oya, nanjye inaha ntabwo mazi, ahubwo njyewe nyine mvuka, umukecuru wantoraguye yarambwiye ngo barantaye, nawe ntabwo yari azi mama, yantoraguye ahantu mu ishyamba. Noneho birangije ajya kundera, none uwo mukecuru twabanaga yapfuye. Nta sinzi ahantu ndi gute. None n'abana be baje ngo barashaka imitungo ye, kandi iwacu simazi, mama ntabwo muzi, papa ntabwo muzi, usize ahantu najya. Sha, nawe ndumva ufite ibibazo pe. Gusa wari uvuye aho ngaho wabaga? Iyi rimwe sumva batanyirukanye. Se ko ndamukiye? Ndashaka Mini muri iyi nzu. Ntawe uhari. Ntawe uhari se? Ubu nje ntazi ko ahari. Ase ubu uramutse muri kino gitondo uje kumbaza Mini? Uwo nshaka ni Mini muri iyi nzu. Mini ntawe uhari, ariko igihe nakubwira ko Mini ntawe uhari, ntabwo wumva. Adahari se yagiye hehe? Ntawe uhari, yagiye. Muri iki gitondo ubu se uwandushije kuzinduka ninde? Niyo mpamvu noneho wandamukiye nk'umwaka. Umwaka wabonye ngo naguteye umwaka, yewe naguteraga umwaka izo nzara zavamo. Nta n'isoni, icyo nshaka ni Mini akampa amafaranga yanjye. None ntabwo ufite n'amafaranga? Hariya mfitiye nyine. Reka da. Icyo nshaka ni amafaranga, wenda umugumane kuko n'ubundi azasige namuzanye. Njye ntabwo mbizi. Mubwire ahubwo asohoke. Mini ntawe uhari. Arahari, wenda arorere. Icyo nshaka ni amafaranga yanjye. Ushaka amafaranga gusa. Bamutse nyine. Ese uyu ni nde? Ntabwo se umubona? Si amafaranga uri gushaka? Ese icyo ubona cyanzinduriye hano ni nk'ikihe? Nose niyo mpamvu uba waraje inshinga. Karara uhinga cyangwa urara uboshye. Ibyo ntabwo bindaya, nushaka ujya uvuga cyo byihorera. Mpereza amafaranga yanjye. Akira. Ubu kandi we Nawe wari uje gushaka akazi? Sha, nawe ndumva ufite ibibazo nk'ibyo mfite ahangaha. Ariko njye nari ndimo ndashaka akazi, nimba waza tukajyana rero ugashaka akazi nanjye nkagashaka, ubwo Imana nyine yabigenza neza tukabona ubuzima Wa muntu we bwiza. Urumva ugira ngo twese twakabonera rimwe? Nyine nta kibazo, umwe akajya ajya hamwe n'undi akajya ahandi gutyo, ko nyine ubu ngubu tubwibereye inshuti, Imana iraduhuje. Birakaza, ariko njyewe ndeba n'ahangaha sha, nahuye n'ibibazo nimugoroba. Wabaye iki? Naje mvuye iwacu mu cyaro, nkigera inaha mu mujyi mura n'ikigabo kiramfata kirantwara, kintwara iwabo, kimfata ku ngufu. Cyagufashe? Kirangije kiranana kiransohora, nticyagira n'icyo cyama. Nyine ubu ngubu nibwo mbona ahangaha nicaye aha, nabuze iyo njya. Yosha, ihangane nyine, nta kundi, turange natwigendere. Sha, use wa mukobwa we, nta kundi, wowe igendere nanjye nci izanjye, wenda tuzahura. Sawa, bye Sasha, ubwo nyine Imana niyongera kuduhuza tuzabonana. Sawa, bye. Kamamanga handebe. Ariko ibyo ni ibisanzwe kuko birimo biragenda kugira ngo kuriza kumangira tora icyandese. Nari nje gusaba akazi ko mu rugo. Akazi nese? Akazi mfite urabona ko nanjye nishoboreye gusa. Ushoboye gukora iki? Nkajya nkubura, nkateka, nkakoropa, mbega ibintu byose nabikora byo mu rugo, koropa, mbega ibintu byose ndabizi. Sha, ako kazi ushoboye gukora hano nta mirimo yako ihari. Urakubura se? Urakubura mu yihe mbuga? Aha ngaha hadashinga niho ujya gukoropa se? Guteka ntabwo hano ngenda. Basi niyo mwareka kuzajya mumenya. Gabanya amagambo menshi. Urabona iriya gate iri hariya, ntubona urenga. Siga mwambara. Umva, muri kano karere ntabwo ari njyewe utuyemo njyenyine. Si wambaye nk'umugiraneza ukampa akazi. Nta mwuka mfite. Meze mutese? Nta kibazo. Amakuru yawe? Amakuru ni meza, ariko ntabwo ari meza neza. Ufite ikihe kibazo? Mfite ikibazo, nari mvuye iwacu mu cyaro, nari nje inaha mu mujyi gushaka akazi. Uje gushaka akazi inaha muve mu cyaro? Ubu waje hano nta muntu n'umwe ufite uzi, nta na famille? Nta muntu n'umwe nzi inaha. Okay, sasa njye ugeze n'amahirwe cyane, uhuye n'umukire inaha baranzi, mfite ama business menshi. Ariko ikibazo mfite abakozi benshi sibyo? Gusa ntagira waza ya ndagomba ndakufasha, ariko nta kibazo ya ikintu kigiye gukora, uraza ntarebe ufite aho wambuye ko ntaho ufite aho urara. Ntaho mfite, ntaho. Okay, ndakujyana urare iwanjye.